Hello, hello, to ai parazină nu ne curi orni terapist omba. Ubuni ganiro bisha jinshi chane curi orni terapist. Am gătut la jatu atindi la gose. Nu ne tu agarțe. Pije cui ia a camaro ca masaje imutui. Head massage. Ese head massage i curgua gute. Ese abantu bajya bibaza massage y'umutwe yonyine ibaho yego ibaho cyane ushobora kuza unaniwe ufite stress umva ushaka gukoresha massage y'umutwe turayigukorera cyane kandi niba utari uzi uko ikorwa rero kuri Orni Therapist niyo ugiye kubonera uburyo ki massage ikorwa tubaha ikaze uri mushyashya nibutse gukora subscribe, like and share kandi ukazagira kugira ngo ujye uwa mbere kubona ibiganiro byacu dukora bya buri munsi. Tubahe ikaze karibu tujye kubereka uburyo ki ikorwa. Tubibutsa ko dukorera muri Amazing Beauty and Massage Center Nyamata. Wifuza kutugana hari nimero dukoresha 0781 54 195. Wifuza kutugana, wifuza kubyiga, wifuza stage, wifuza kutusanga mu rugo, iyo nimero ni wanahamagara. Tubahe ikaze rero tukatwereke uko dukora. Tugiye gutangira rero n'umukiriya wacu aryamye, tugatangira gukora masaje cyangwa se masaje.
bakoreramo igice cy'umutwe cy'imbere kugira ngo abashe kuryoherwa cyane kuko ntabwo bakora side y'inyuma gusa ugomba gukora side y'inyuma n'imbere kuko umutwe ufite side ebyiri ari uw'inyuma harimo uw'imbere Wifuza ko tugusanga no mu rugo rwose twaza twagusanga. Rero ndabashimiye cyane na utaha ciao ciao.